Nk'uko bisanzwe, tugiye kunyakira muri ekipe y'igihugu, turere hamwe ese abakinnyi gutsinda umukino bahabwa amafaranga angahe? Turareba ese kunganya ndetse no gutsindwa. Ndababwira ese umutoza Tuchel Spittler mbere yuko azamo, ese ekipe y'igihugu yahabwaga amafaranga angahe? Ibyo byose ngiye kubibabwira hano. Ndakubwira ese umukinnyi guhamagagwa muri ekipe y'igihugu ahabwa amafaranga angahe? Nizere ko kandi subscribe wowe wabyumvishe. Tugiye kuba twareba hamwe ese ekipe y'igihugu Amavubi bahabwa amafaranga angahe nyuma y'uko bitwaye neza cyangwa se batsinzwe kabisa. Nizere ko wakanze subscribe, tugiye ko twabimanukamo neza. Ese ushobora kwibaza ngo ekipe y'igihugu bigenda bite mbere y'uko n'umutoza Tuchel Spittler aza mu byagendaga bite? Ibyo byose tugiye ko bisesengura. Dutangira, ndagira ngo ubwire ngo ekipe y'igihugu, manzo umenye ko aho yatozwaga n'umutoza Mashami Vincent, iyi kipe y'igihugu gutsinda umukino yahabwaga 1,500,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo bivuze ko kunganya umukino bahabwaga 1,000,000 y'amanyarwanda. Ubwo nagira mbabwire ngo aho hari igihe ikipe y'igihugu yatozagwa n'umutoza Mashami Vincent w'umunyarwanda, ariko kunganya umukino n'amafaranga babonaga na make cyane. Ubu ngubu kandi subscribe, turi hamwe se Tuchel Spittler nyuma yuko aje muri iyi ekipe yakoze iki, yakosoye ibiki? Nijya ubwire ngo Mashami Vincent agitoza ikipe, ibindi byarangaga mu bigendanye n'amafaranga nuko amafaranga yajyaga amara amezi hafi 3 abakinnyi batarayahabwa. Ariko ubu ngubu byarakemutse cyane nyuma yuko umutoza Tuchel Spittler ahise abiryamo cyane akabavuganira. Ndagira ngo mbwire ngo nizere ko akanze subscribe, twinjire muri iki gihe. Ese bisigaye bimeze bite? Kanda subscribe ubundi tugendane neza n'iyi mishahara abakinnyi bahabwa mbere yo kwitwara neza cyangwa se nyuma yo kwitwara neza. Ndagira ngo mbwire ngo ubu ngubu uko bisigaye byifashe muri ekipe y'igihugu ni uko gutsinda umukino ari miliyoni zaga 3 z'amanyarwanda rwose. Abakinnyi nimujya mubona ekipe y'igihugu Amavubi yatsinze, mujye mumenya ngo miliyoni 3 kuri konte za ni Jihad Bizimana zagezeho kabisa. Nimujya mubona ekipe y'igihugu Amavubi yanganyije kabisa, n'ubu ngubu baracyahabwa 1,000,000 kuri match yanganyije Amavubi. Abakinnyi bahabwa amafaranga 500,000 guhamagagwa muri ekipe y'igihugu. Buri mukinnyi wese ahabwa 500,000 iyo yahamagawe muri ekipe y'igihugu, guhamagarwa byonyine kwitabira umwiherero. Ndagira mubwire ngo ibindi nakubwira ni uko amafaranga asigaye abanguka kugera kuri konte, aho ni Tuchel Spittler wabwiye bamwe mu bayobozi ko amafaranga abakinnyi ari ingenzi kuba bayahabwa hakiri kare. Yabakoreye ubuvugizi. Ndagira mbabwire ngo gutsindwa umukino aba bakinnyi kabisa bahabwa 500,000 ubu ngubu, aho byari mbere ubwo ni amafaranga bahabwaga gutsindwa umukino. Ngira ngo birasobanutse, bisobanutse neza ibigendanye na ekipe y'igihugu.